Ese Oranje? Oui. Ko murebana nkaho muziranye se? Oya mama we, reka reka, njye reka, nta hantu rwose uyu musaza muzi, reka reka, nta hantu muzi. Ahubwo ngewe ntunguwe no kubona rwose urimo uramugaburira, umwitaho rwose. Ahubwo se ni gute ufashe umusaza utanamuzi, urimo yigendera gutya? Gusa ntunguwe no kubona rwose urimo uramufasha. Ese yari aciyeho ku nzira, aramfunguza, kandi nta mafaranga mfite ko kumuzana, rero ntimugeze ibyo kurya. Hagarara hano ngo muze uri papa, ariko ibintu tubyumve kimwe. Ni iki kintu cyakuzanye i Kigali? Njyewe nazanye ntabwo. Mama wamusize hehe? Muzi ibibazo arimo, muzi ibintu byinshi cyane bigoye. Urangije uje Kigali, wahaje ute? Umugore wamwambuye mu rugo. Umva nkubwire wa musaza, tubyumvikane, twumve ibintu kimwe. Ugiye kurya, ukimara kurya uhita usohoka ugende, sinshaka. Yego. Ntega amatwi, ntega amatwi, ubanze unyumve neza, tuza. Sinshaka ko hari umuntu n'uyu n'umwe muri uru rugo umenya ko hari isano ngifitanye nawe, byumvikana? Wa musaza we, uramenye rwose, uramenye, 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 uramenye utankorera ibara. Nta muntu nshaka yuko amenya ko njye nawe dufitanye isano. Oya. Rwose wibwiriza uhita ugenda. Ndabimenya. Uhita ugenda. Sawa. Ubwo rero rwose, kandi ikindi, ntuzagaruke hano, ntuzagaruke muri uru rugo. Ntuzongere, uhita ushaka ukuntu uhita ugenda. Aho ngenda kubaha. Urakoze rwose. Ndakubaha. Papa, ubwo nizere ko urahita ubikora. Ndakubaha. Nizere ko urahita ubikora ugahita ugenda. Okay. Ubu ndakubaha. Musaza nsize hano agiye hehe da? Sungu! Sungura! Karame. Ngwino hano. Umusaza nsize hano ari kurya wagiye hehe? Yaragiye mu bwiherero. Nanjye kuhamwereka ntabwo yari ahazi. Ngaho kiriya kino cyayi naza kuza ukimuhe. Ndaza kukimuha. Ubundi se ndakubwiye yuko Urakimuha ashaka icyayi? ndakuzi uko ari wowe. Ndakubwiye ko ashaka icyayi? Ntukinywe. Ah, tugende. Muze. Tugende. Tugende. Banza ugende iriya hirya. Yicara. Icara. Icara. Ngaho banza unywe nawe. Banza unywe. Ngaho rya na bino biryo. Birye vuba. Birye vuba uhite usohoka ugende. Birye vuba uhite usohoka ugende. Mabuja na bosi batagusanga hano. Rwose mabuja na bosi bagusanze hano. Mana yanjye. Byonyine baramutse bamenye ko ari isano dufitanye. Sinzi rwose, ntabwo byambera byiza. Burya vuba uhita ugenda. Tugenda. Tugenda rwose, umbabarire rwose. Mabuja rwose na bosi bagiye kuza. Ndahaje. Bahaze? Neza? Ubwo rero nizere ko urahita ugenda. Ndahaje rwose. Mumeze mute? Mama, rero hari umusaza waje, nari ndi hariya ku irembo, ndangure kota akazuba, nyine haza umusaza umeze nabi, ushonje, nyine ndamuzana mujyana hariya mu gikari, mwagateraniriza ibyo kunywa n'icyo kurya n'icyo kunywa. Ari yeze. Ari hariya mu gikari. Wakoze ku bw'umutima mwiza ugira, wakoze kumuza. Umutima uzawuhorane. Yego. None se uwo musaza wagiriye neza ari hehe? Yari ari hariya mu gikari ari kumwe na Songora. Ari hano. Kumutwereka. Nta kibazo, tugende mu bindi. Umva rero wa musaza, nkubwire, dore mabuja na bose baraje. Mbabarira rwose uve muri iki gipangu, usohoke ugende. Rwose mbara rwose ngenda hano. Wambara ukagenda kuko uraguma hano kugira ute? Mbabarira, ndakwinginze, sohoka muri iki gipangu rwose. Ndaguma aha asigaye ngende. Ariko sohoka muze. Oya, nawe nagenda rwose. Wambare kuko ukagenda. Nawe nagenda rwose, ndaguma hano. Ubu si ukugira ngo kuko nkoreho kuko Mana. Ndaguma hano nigera hasi. Wambara ukagenda kuko. Oya, nawe nagenda rwose. Ntabishobora rwose. Nawe nagenda rwose, ndaguma hano. Mabuja na bose baje nuko. Nushaka bazi, nushaka bazi. Ese uraguma hano ngo uhakore iki? Wataye. Oya, nawe hano, nawe hano. Mabuja, mwiriwe. Oya, oya. Bose mwiriwe. Bravo. Bravo. Bravo muzehe. Ego konde batubeshya ukomoka hehe? Nuko Mbarara. Mbarara. Witwa nde wowe? Ikandire yawe giro. Ko nta hantu ntuzi? Ko nta hantu ntuzi? Ntabwo nzi. Kwa wifuza iki? None se Ubushobozi ntabwo. Wabasha gukora iki? Ku izamu. Wabasha ubuzamu? Ku izamu. Madamu. Nafse umusaza ushaka akazi k'ubuzamu kandi n'ubundi twamushakaga. Tujya inama. Ndumva nta kibazo, twamuha akazi agakora akabasha kubaho, akabeshaho n'umuryango we. Byaba byiza kandi turamukeneye. Iye, turamukeneye. Sawa. Tujye kumubwira. Rero muzehe, ejo mu gitondo uzaze utangire akazi k'ubuzamu. Ejo nzaza. Uzaze utangire akazi k'ubuzamu, uzajya ubona amafaranga atunga umuryango wawe. Kandi tuzagufata neza. Urakoze wacu. Urakoze, urakoze Mariya. Urakoze. Nawe urakoze. Urakoze. Yego. Uzinduke. Nazinduka. None se mabuja, umusaza umuhaye akazi? Yego, turakamuhaye. Umusaza kuko azagashobora? Azagashobora, arashoboye. Yanyemereye ko azabikora neza hano nta kibazo, ikizamugora tuzanamufasha. Azakora uko imbaraga ze zingana. Ese nyine ko nanjye ndi umukozi hano? Oya, ntukavuge ngo uri umukozi. Uri umwana hano, ntabwo uri umukozi. Reka dufashe n'uriya musaza kugira abashe kubona uko yazamura umuryango. Solange, ube wakiriye ute umusaza ko wamuhaye akazi? Mwese sigaye dukeneye umuzamu. Sura uno musaza azabishobora. Ubwo rero uzajya ugakora kose. Byaruta nkajya ngakora. Kunda kukirinda. Nagakora ariko kuki usumva ko ntabishobora? Wapi, reka bahe akazi umusaza nababona amafaranga. None se wowe ko bagufashije, reka dufashe n'abandi. Uri kwanga yuko wafasha uyu musaza, kuki yemera yuko yagashobora, ukabanga yuko atagashobora? Kuki wowe bagufashije, kuki twebwe tutafasha abandi? Bose mbabarire nyine, mbabarire, nta kibazo bazaza akore. Nuko twakubabariye, reka nawe uko twagukuye nyine tugukura ahantu habi, reka nawe tumukure ahantu habi nawe azamuke. Akoze rwose bose, ntacyo nyine ubwo azaza akore. Ejo uzatangira akazi. Ngaho uzinduke, wubahirize gahunda mu gitondo. Mu gitondo ndaza. Yego. Ngaho. Umusaza ko bamuhaye akazi muri uru rugo kandi ari papa, mukabyara ibi bintu koko ndabyitwaramo gute? Ndakora iki koko? Mana yanjye, nzabikora. Umusaza avuye Mbarara, birangiye ansanze mu rugo aho ndi gukora, birangiye bamuhaye n'akazi. Sungura warigenje, ndaba ndeka nari maze kwiryohera i Kigali, maze kwimerera neza. Mundebere nawe uriya musaza, ubu si koko ndabigenza nte? Gusa mabuja na bosi, ubu ntacyo nakora koko ku buryo uriya musaza ataza muri uru rugo, kuko naramuka aje ashobora kumbuza amahirwe. Ese wa musaza ugarutse? Sister, bite?